Roje nanone ikaze cyane kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Muri iyi video rero icyo nabateguriye muri kubona hari igihe umuntu aba afite umwanzi pe. Hari umuntu ukwanga akakubera imfura akabikubwira ukamenya uko umwitwaraho ukamenya uko umugendera ukamenya ko niba washakaga ko muganira n'urugero cyangwa se muhuza ku bintu bimwe na bimwe umenya ukuntu mwitwara ukavuga utereka ngenzi akagoro gake ndabona bitoroshye. Ubu ngubu rero aba akubereye umuntu mwiza babikubwiye n'ubwo hari wa mwanzi umeze nk'ikimungu. Murabona iyo imyaka ihunitse noneho ikaba iri kumungwa ntabwo ushobora kubirebesha ijisho ngo uhite ubibona. Uba uzi ko ibitse nyine uba uri aho witurije. Noneho cya kimungu cyo gikora ku buryo uzabibonera inyuma ukajya ubona ifu itangiye itumuka. Kumbi ni cya kimungu kirimo imbere. Uno mwanzi rero niwe mubi cyane. Wa mwanzi ugucengera ushaka kurangiza ubuzima bwawe kandi ku isura inyuma ari wandi ugusekera ukubwira neza ubona ari umuntu kuri hafi. Bene uyu nguyu we rero anakurimburana n'ibyawe byose akakurangiza wese ku buryo iyo ugize amahirwe yo kumumenya ni byiza cyane. Ariko hari n'igihe akwiyoberanyamo mpaka uretse ko nubwo yakwiyoberanyamo biratinda akamenyekana ariko ajya kumenyekana ibyawe byarangiritse. Tuvuge n'urugero ushaka kuba ari umuntu musanzwe mugendana umwite inshuti yawe akakubwira ati aha naha urabizi yuko hari akazi cyangwa se uzaza aho nkorera uzana ibyangombwa byawe ndebe icyo nagufasha ndebe ko bakuha akazi nzabikugiramo noneho ukajyana bya byangombwa byawe uzi ikintu akora akwakira neza inseko nziza imvugo nziza akakwakirana urugwiro ukavuga uti uyu muntu iyo ntamubona mu buzima bwanjye sinzi aho nari kuba ndi sinzi ahantu ubuzima bwanjye bwari kwerekeza. Kumbi ni we mwanzi wa mbere uri kukurimbura na n'imizi yawe yose. Noneho rero icyo akora akwakirira ibyangombwa pe. Iyo umaze kurenga irembo uguze ikintu avuga gusa nyikaraga imbere ese naba mufasha mwiki. Umuntu yarangiza agafata bya byangombwa byawe niwe ubica mbere niwe ubinaga muri uberi imbere ukagenda wagera mu rugo ukamuhamagara uti nagezeyo wakoze cyane kunyakira neza uri umwana mwiza uri imfura y'u Rwanda. Ubizi ko ibyangombwa byawe yarangije no kubijugunya ugategereza igihe bazaguhamagarira akajya kubwira ati rero mbabarire burya wa mwanya nasanze barawutanze sinabimenya mbandi muri rwinshi byahehe. Muri make si uko wa mwanya utari kuwubona ahubwo wa mwanzi niwe wawukwimishije. Twigendere rero tudatinze. Ariko hari n'umwanzi utari umuntu burya ubukene n'umwanzi uburwayi bukubera umwanzi mbese umubiri ukubera umwanzi. Ikintu icyo ari cyo cyose kigushegesha gituma urarurira gituma wirirwa wigunze aba ari umwanzi wawe. Igihombo kikubera umwanzi kubera yuko urashora ugahomba ugataha buriya nawe aba ari umwanzi. Ikintu icyo ari cyo cyose kibangamiye ubuzima bwawe hamwe rimwe na rimwe ushiduka munageza habi kubera cya kintu burya aba ari umwanzi. Ufata urupapuro rero uyu munsi ni rwo dukeneye niyo kaba gatoya n'ikaramu y'igiti n'urusenda n'icupa n'amazi. Ibintu byoroshye cyane buri wese yakibonera hafi aho ngaho murabizana nta bintu byo kwigora. Hanyuma rero turabigenza gute urandika niba ari umuntu ubona umva w'umwanzi wawe undi gucengera ahandi yenda kukurangiza ubwo niba uzi amazina ye wandika ku rupapuro. Niba utayazi uravuga uti yaba umugore yaba umugabo yaba umukobwa yaba iki simbizi ukabyandika ngendaho ukandika n'ibindi niba ubona ari ubukene cyangwa se niba ubona ikindi kintu icyo ari cyo cyose ubona kikugeze habi kiri umwanzi wawe ako kanya ukacyandika. Iyo usoje kucyandika ubigenza gute uzinga rwa rupapuro ahangaha wandikisha ikaramu y'igiti cyangwa se n'iyindi y'ubwoko bwose nta kibazo. Iyo wabona hafi aho ngaho ufata rya cupa ugacengezamo rwa rupapuro ugasukamo ikiko cy'urusenda rw'ifu rutukura
warangiza ugasukamo amazi. Iyo urangije upfundikira rya cupa ryawe ukareba nk'akagozi ukagenda ukarimanika ahantu batazarikoma. Icyo ukora ni iki rero, ufata urushinge ugapfumura rya cupa mo hasi, ugapfumura kenge gatoya, nshuti yanjye. Uko ya mazi agenda ashira muri rya cupa ni mu rusenda asigaramo urupapuro rwonyine. Nshuti, wa mwanzi agenda agabanya ubukana umureba wowe ubwawe. Uko agenda manuka gake gake kugeza igihe azashiriramo, wa mwanzi ntumenye ahantu amahana agiye, ntumenye ahantu urwarwa ngo rugiye. Kubwo ubuntu bw'Imana wa mwanzi agatambuka, nawe ugakomeza ubuzima bwawe. Umwanzi wawe agakomeza akabaho, utamwifurije gupfa, nawe ukabaho. Ariko kandi ibyaremwe dufite bikagufasha mu gutsensura cya kintu kiri hagati yawe nawe. Mwakose kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho. Kora subscribe, like na comment, sharing no kubandi. Ndabakunda cyane. Imana ibahe umugisha.